Menya aya makuru, uretse kugenda manze nkubwire, Satani afite umugambi wo kugira ngo abantu Imana yahaye umugisha yongere awusese ngo basubire hasi. Satani ari gushaka guca mu bana kugira ngo abana bacu batangire kwambara ubusa, cyane cyane ku bana b'abakobwa, batangire kwambara ubusa, bambare imyenda igaragaza imikondo, bambare imyenda igaragaza amabere, ndetse bagaragaze n'ibibero byabo kugira ngo bakurure abagabo. Rero umanze umenye imbaraga ziba mu marari y'ubusambanyi cyangwa imbaraga ziba mu gusambana. Iyo umuntu ahuye n'undi, karande zirahura. Karande ni iki rero? Ni ukuvuga ngo abantu muzi neza ko hari ikintu bita amahirwe. Abantu ntabwo bagira amahirwe angana. Nimba hariho amahirwe, ikinyuranyo cy'amahirwe ni umwaku. Bivuga ngo n'abantu ntabwo bagira umwaku ungana. Mu cyazanye Yesu ni ukugira ngo akuruhure wowe urwaye cyangwa wowe ushonje, wowe ufite ibibazo byo kubaho nabi, kugira ngo Yesu aguhe agakiza. Rero Satani ari kugira ngo abana bacu nibamara kugaragaza ubwiza bwabo, bakurure abahungu baze babasambanye. Nibamara kubasambanya, bano bahungu bakunda kunywa ibiyobyabwenge, inzoga, amatabi, aba bandi nyine bakunda ibintu byo gusambana, bari gukururwa n'abakobwa bafite amabere, imikondo ndetse n'amatako. Nibamara gusambana, baraba bahuje icyo bita karande. Ni ukuvuga ngo iyo usambanye n'umuntu afite karande, umwaku, adafite amahirwe yo korora, icyo gihe nawe amahirwe yo korora urayabura. Iyo usambanye n'umuntu afite wa muntu ukunda kugira umushiha, kugira amahane, kugira ubugome, kugira umujinya, uburakari, icyo gihe nawe aba akwanduje kuri kamere ye. Rero Satani aragira ngo abana bacu bajye muri icyo kintu, babakurure baze babasambanye. Nibamara kubasambanya bakire imyuka mibi. Ikintu kizaba rero ku bakire ni uko amafaranga, imirage tuzaraga bano bana bacu, bitewe n'ubuzima bazaba barinjiyemo bwo gusambana, ntabwo bazashobora gucunga amafaranga neza. Rero nk'ababyeyi dukwiye kubwira abana bacu ingaruka mbi zo kwambara imyenda ikurura abagabo. Ikindi tukababwira ko batemerewe gukora imibonano mpuzabitsina batabyemerewe n'amategeko. Murakoze, kora subscribe twongere.